Urukundo ukunda Alice, maybe ntabwo wigeze uruhata, cyangwa se n'urukundo agukunda nawe ntanizera ko nawe ntabwo yigeze ahata nk'uko nyine wabimbwiye. Ah, Lucky. Ah, uno buriya ni umwana mwiza. Rwose njye na Ono tubanye neza dose. Urebana na tuno twenda, aka kajipo na kano gapira na kano gatambaro, byose ni bishyashya, niwe wabinguriye ejo bundi. Ni ukuri pe, nagiye kubona mbona aranzaniye, arabizanye tutanavuganye. Dore na tuno dukweto, tuno dusiripa two gukorana mu rugo, byose niwe wabimpaye. Urumva rero, umuntu wifata akangurira imyenda ntanamubwiye, we akabona ikibazo mfite, ntabwo navuga ko ari umwana mubi, ni umwana mwiza pe. Yego. Okay, niba ari ibyo ngibyo, ndabona nakuguriye utwenda twiza, agapira keza n'agatambaro keza n'udukweto, ariko ni Biranajyanye. twiza, birajyanye. Ibi birajyanye byose. So rero njye numvaga ko hari nibazaga niba hari ikindi kibazo cyaba gihari, wenda ukaba uceceka ntuvuge, kandi nanone ntabwo byaba ari byiza ubaye uhura n'ikibazo ntuvugishe ukuri, ntuvuge. Baza ngo baciye angahe? Nabahaye miliyoni 2. Nshaka kuguhereza amadolari 100, 100,000 nibura, urikumva? Noneho kuko ndabizi nkamwe nk'abakobwa ntabwo wabura utuntu twinshi uba ukeneye, ushaka kuba wakemura. So ngiye kuyaguhereza, urebe nyine utuntu ushobora gukemura ku giti cyawe, ukoresha ayo mafaranga uko byumva, ariko uyabike neza, ntuzayereke ona. Oya, neza ahubwo. Nzayajya ni amadolari? Yego, ni amadolari, ni nk'100,000 birengaho, 130,000, 120 gutyo. Ariko uzananyereka n'ahantu bayavunjisha. Reka ndebe umunsi nzava ku kazi kare, tuzareba ukuntu tujyana, tujye kuri forex bureau, tujye kuvunjisha, nta kibazo. Sibyo? Mfite Murakoze. amadolari 100. Mana. Aya ngaya. Ayo ngayo tuzajya kuyavunjisha, ndabizi hazavamo nk'130,000 birengaho. Uzajya kuvunjisha urangize, niba ari utundi twenda uzagura, niba ari n'inkweto uzagura, niba ari n'utundi abakobwa haha na twa tuntu tw'imbere, ndabizi twose uzadukenera. Yego, Lucky. Yego. Ndabashimiye n'ukuri, urakoze cyane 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 cyane. Kamana Nyagasani, Imana ikomeye, Uwiteka Imana utureberera uko bwije n'uko bukeye, Mana, nje imbere yawe, ndagushimiye ko ugikomeje kundinda. Mana, ndakwinginze ngo urebe Ono ahari. Mana, afite urugendo, ni wowe wari umupangiye, wari uzi ibizamubaho akiva mu nda ya mama we, wari uzi ko iki gihe kizagera akagenda. Ndamusengeye, Mana Nyagasani, ngo umuhe kugenda neza. Alice ari kunsengera. Solomon kuko buryo namubwiye nabi, nkamufata nabi, nkamutoteza, kumbe nta urwango amfitiye, ku buryo yifashe agafata umwanya we akaba ari no kunsengera koko. Cyakoze Mana, mbabarire uburyo namufashe nabi, nkamwanga ntacyo antwaye, nkamutoteza, ariko akaba agifite umutima wo gukomeza kunkunda no kunsengera ngo nzagere iyo ngera amahoro. Wow, Imana ishimwe rero kuba Alice yongeye kuba yahuza n'uyu Honorine. Mubonye ko rero Honorine ahindutse, akaba atuje, akaba agiye ngo kuba yasaba imbabazi uyu mukobwa Alice. Gusa nanone murabona yuko Alice ikintu akoze kugira ngo Honorine yemere guhindukana asaba imbabazi, Honorine rero yaje kuba yabona flight, indege izamujyana muri Amerika kwigayo. Yari yapplyinzeyo nyine asaba yuko yahabwayo ishuri, none yaribonye, ubu agiye kwigayo. Rero Alice ahise aza asanga Honorine ari kwishima, noneho nawe aba arishimye cyane, arishima. Mubonye ko rero ahise arusha n'ibyishimo nyiri guhabwa flight cyangwa se nyiri guhabwa iyo ndege, ari we Ono. Honorine. Alice rero arishimye ku rwego rutangaje. Nanone uyu mukobwa nuza Honorine. Honorine biramutangaje, yarazi ko nyine Alice agiye bya nyabyo, ariko gusa ubona ko Alice bimushimishije cyane ku rwego rwo hejuru, bituma nuza uyu mukobwa Honorine avuga ati: "Ibi bintu ntabwo bisanzwe." Mubonye ko yahise yirakaza, ariko ntabwo kwari ukwirakaza, ahubwo yari yumiwe, yamanjiriwe, umutima wamuriye, yabuze ikintu asubiza kubera yuko yabonye umukobwa Alice yamutuyeho amakara ashyushye, kuko yamwakiriye neza uko atari abyiteze. Buriya muntu nazajya kubabaza, jya umufasha, ugende umufate neza, umumennyeho amakara ahinda umuriro. Rero uyu nuza Honorine hashize akanya arimo aragendagenda hafi y'iwabo, ajya kumva uyu Alice aravuze ati: "Reka musengere." Arasenga cyane, Alice amusengera ngo ko azagira urugendo rwiza, azamera neza, azahaha akaronka ndetse akahanakura n'akazi. Biza kurangira uyu mukobwa Honorine ahanyuze, yumva Alice yakataje arimo aramusengera, bituma umutima wongera kumurya cyane, urateratera, bituma avuga yuko agiye guhita asaba imbabazi. Umutima uramurya, kwicara biranga, kugenda biranga, kunyara biranga, ibintu byose birahagarara, aba paralysé. Gusa ahise avuga yuko agiye gusaba imbabazi Alice, akagenda akamubwira ati: "Alice, mbabarira, nakoze amakosa atari meza." Reka dutegereze muri episode itaha niba azabikora. Gusa mwabonye yuko Lewis yagerageje kuba yabwira Trisha ndetse na mushiki we ati: "Bavandimwe banjye, inshuti zanjye, mukunzi wanjye Tricia, babara rwose, ubwo we wahindutse, wemeye yuko urukundo rubaho kandi kuba wa umuntu yakunda umuntu ashaka ari ibintu byizana, ubwo nubwo njye nakunze Alice, wowe nyine icyiza ni uko wabyakiriye." Mwabonye rero ko uyu Lewis yabibasabye ati nibabafashe rwose babyemere, batuze ubundi bamere neza, kuko Lewis umukobwa yakunze ari umwe, ari Alice, noneho bakamuha amahoro, naho bose bakabyemera, ubundi urukundo rugakomeza rukaryoha. Ariko Tricia mwabonye yuko yakomeze guhugurwa na nyina na nyirabukwe ndetse na nyina wa Nana, bamubwira ati: "We jya umukora utuntu twiza, umuprotokole, umube hafi, bizarangira kuko atakibona Alice, bizarangira nawe akwikundiye, buriya abone yuko nyine nta yandi mahitamo yo gukora, akwikunde." Mwabonye ko rero Tricia yagiye agahita amufata cyagiye nuza uyu Lewis yarabuze nuza umukunzi we Alice, ahangayitse cyane, biza kurangira umukobwa ahise agenda nyine amwegekaho, Lewis amuryamaho. Ubwo ibyo ngibyo nyine byahise bituma n'urukundo rukomeza kwiyongera hagati ya Lewis ndetse na Tricia. Tricia rero mwabonye ko uno munsi yakoze akandi gashya, amwambika udukweto avuye ku kazi, bituma uyu mukobwa Lewis, uyu muhungu Lewis avuga yuko amukunze cyane, ndetse amusaba kuba yamuha amahoro agakomeza agakundana na Alice. Gusa uyu Tricia wewe yizera yuko hazagera igihe agakundwa n'uyu muhungu Lewis, ariko njye ntabwo ariko mbibona, bishobora kuba atari ko bizagenda. Reka dutege amaso turebe ko azabigeraho. Mwabonye ko rero mama Lewis yishyuye amafaranga 2 miliyoni zo kugira ngo babe bakwaka ubuzima uyu mukobwa Alice bamuziza ubusa, ariko izo miliyoni 2 yazishyuye abarara kugira ngo babe basoza akazi, ariko ntabwo twabyitega neza. Gusa twizere yuko Imana ihari izarinda Alice wacu, ndetse dukomeze no kumusengera tuvuga ati: "Mana, uzamufashe Alice arokoke kino gitero cya nyina wa Nana ndetse na Tricia, kuko nibo babigiramo uruhare kugira ngo bibe byaba." Ngira ngo rero mwabonye yuko Lucky yaje no kwihererana Alice ngo amubaze uko ibintu bimeze. Lucky yaje guhembwa, ubu yamaze kuba yabwira Alice ati: "Alice, umeze ute? Umeze neza se, cyangwa se hari utuntu ufite? Ubanye gute na mushiki wanjye nuza Ono, mubanye gute?" Rero Alice yirengagije bwa bugome Honorine amukorera, yirengagiza bya bikorwa by'ubutindi ndetse n'ubugome bukabije Honorine amukorera amutoteza, aravuga ati: "Reka nze nkubwirire musaza we." Ati. Amfata neza, ngura imyenda, ngura inkweto, ariko buriya ntabwo ari byo amukorera, ahubwo ni ukugira ngo nyine akomeze akingire ikibaba mushiki wa Lucky kuko amukunda cyane. Lucky rero wabonye ko yahise abyakira neza, ahita abwira Alice yuko agomba kumuha amafaranga akagenda akikenura, akagenda akagura utwenda twiza, utw'imbere ndetse n'utw'inyuma, kugira ngo akomeze abeho neza ndetse yishimye mu buzima bwiza. Gusa hari ikibazo turi kwibaza nk'abantu bakurikirana ino filimi: Lucky aramutse yarakunze Alice byagenda gute? Ese nuza Alice we yamwemerera, cyangwa se Lewis we yabaho gute? Yakwiyahura? Byagenda gute, ko ubona ko Lewis yatangiye guhangayikana n'ubu ngubu ubwo atamufite? Ariko twizere Imana izabahuza muri episode ikurikira. Nuza Lewis na Alice bazahura neza, bamerane neza ndetse bongere bagire urukundo rwiza. Gusa nanone baramutse bahuye byagorana kuba yahita ajya kuba hariya kwa mama Lewis, kuko byaba bibi cyane. Noneho yahita ubu ngubu Alice nashaka yimenyera ubwenge, agume yihishe mu nzu, ko nasohoka hanze ashaka kuzahura n'ibibazo. Ahubwo reka dutegereze iki gice kindi turebe yuko bazakora agafilimi kameze neza karimo Lewis yahuye na Alice, ndetse Trisha n'uyu mukobwa banasebye. Tudashaka kumva ngo Alice ngo yahuye n'ibibazo, ngo bamwishe, wapi, ahubwo turashaka kumva inkuru nziza yuko bahuye bameze neza. Ariko se bazahura mu buhe buryo, ko Lucky nanone batajya, Dani na Lewis iyo bari kuganira batajya bamubwira ati: "Lucky, dore twameze gutya, twahuye n'ikibazo n'iki n'iki, dore uri inshuti yacu, turakorana mu kazi, wadufasha gutya"? Ibyo ngibyo ntabwo bajya bimubwira, ahubwo barabimuhisha. Buriya hari intego bashaka kugeraho ntabwo twamenya. Ahubwo Lucky yarabumvirije amenya gahunda yabo, yumva bakunda kuvuga kuri Alice cyane, aravuga ati: "Se na Alice tubana, Alice se baba barahuriye?" Gusa Lucky ntabwo yari bwabibaza Alice, gusa nabimuza tuzagenda tubibabwira, tuzagenda dukurikirana amakuru yabo yose, tuzababwira uko bimeze. Gusa nyine Lucky naramuka akoze ishyano akagenda akaba yahita abibabwira cyangwa se akabereka yuko yabimenye ko byari Alice, urabona yuko nyine yaba akoze akantu keza. Ntabwo twabyita nk'ishyano rya nyaryo, ariko nyine hari ishyano yaba akoreye kuri bamwe, ariko nanone yaba akoze akantu ka nyako, yaba bahuje. Gusa nanone Lucky sinzi ko yakwakira yuko uyu muhungu Lewis akundana na Alice, kuko ubona yuko Lucky nubwo yatinze kuba yavuga ijambo, nawe akunda Alice, kuko Alice ni umukobwa mwiza bigaragarira amaso y'abantu. Nyine ubona ko umusore wese ahita amukunda, kandi Lucky nyine nawe yaba avuga yuko yamuturaguye akamufasha, aba yagomba kumuba hafi rero n'urukundo rukajyamo. Ubwo rero reka dutegereze episode nshya, tuyitege neza. Abantu mushaka kuba mwayikurikira neza, nimukande subscribe, muzajya mubona ibiganiro byiza ndetse na filimi nziza hano kuri iyi channel yacu. Nimukande subscribe, kandi nimba hari comment ufite wigenda utayanditse, gira icyo utekereza. Nimba ukunda Alice, Lewis, Nana, ndetse nimba hari ikintu utekereza cyandike, kuko uhawe uburenganzira kuri iyi channel yacu nini yanyu rwose. Mujye muza mwiyumvireho amakuru, mumenye ati: "Se Lewis na Nuza bimeze gute?" Mujye muza murebe filimi imeze neza. Ngiye kuzajya nyuzaho amakuru yose y'iyi filimi, ngiye kuzajya nyuzaho filimi nk'izi ziryoshye cyane, zibaryohere ndetse mwishime mumeze neza, murare neza, mugira ubuzima bwiza, mwirigwe neza mufite n'ubuzima bwiza. Murakoze cyane, kanda subscribe ndetse na like, ujye ubyibuka cyane. Murakoze cyane, muba mukoze kudutera inkunga. Njyewe rero nitwa Jackson Rami, murakoze cyane, ndabakunda cyane. Nimukomeze musengere abakinnyi b'iyi filimi, ndetse by'umwihariko Lewis ndetse na Alice, mukomeze mubasengere, Imana ibahe umugisha, murakoze.